walaikumusala wa rahmatuulahe barakatuhu umuvandimwe arabaza inama yagerwa umuntu wize koran ariko kuyisubiramo bikaba ari bike arihandurira wasalatu wasalamu ara rasurira ababadu korani ni igitabo cy'umuyoboro kubemeramana korani ni ingabo kuyisoma ni intsinzi kuri nyirayo ni ishema ku kandi ni n'icyubahiro ku bu isilamu n'abayisilamu uwafashe korani wese akwiye kumva ko ari ikamba nyagasane allasubihanu huwata yari yamwambitse kandi akaba ari n'urwego nyagasani nyagasaniyamuzamuyemo mu bandi bityo ntarebe ku ruani nk'uyireberamo akazi cyangwa se ngo ayirebe nk'uyireberamo amarushanwa cyangwa se ngo ayirebe nk'uyireberamo ibyo ari byo byose mu nyungu za hano ku isi ahubwo ayireberemo ishema rya Allah allasubihanahu ta'ala nta cyakomera kurusha kwikorezwa amagambo ya allasubihanahu ta'ala nta n'icy'agaciro cya ruta kuba nyagasani yakorohereza gufata igitabo cye mu mutwe hanyuma akakugira w'inshuti ye n'umwihariko we nk'uko nyagasani Allah subhanahu wa taala avuga ko abantu ba korani abo ngabo ari bo bantu b'imana bakaba n'inshuti z'umwihariko ko taala ariko abo ngabo ntago ari wowe undi wayifashe kugira ngo gusa yitwe ko yafashe korani mu mutwe uwo nguwo ntago ari muri ba bandi bayifashe kugira ngo gusa ku mazina yabo bongereho andi matitire adafite akamaro adafite n'ishema adafite n'icyo bamariye hano ku isi yewe n'ejo ku munsi w'imperuka kuko ishema rya korani ntago ari uku kwita ko uri hafi do korani ahubwo ishema rya korani kuri weho ni ukuyifata ukayizirikana ukayisubiramo ukayigisha ukayishyira mu ngiro zawe ibyo ngibyo nibyo shema rya korani naho kukwita ko hifaje korani gusa ibyo ngibyo ntacyo byakumarira igihe cyose utagaragarwaho n'imico ya korani cyangwa se ngo urangweho imyitwarire y'abahifaje korani hanyuma kwisubiramo ni ihame kwisubiramo ni ihame no gukomeza gukora muri ajaha ibi nibyo byigishijwe n'intumwa muhammadin nsallallahu ariyisilamu nawe arabyigishwa kugeza ubwo jiburira alayisilamu yamanukaga muri buri kwezi kwa ramadani aje gusubiramo ku ruhande n'intumwa muhammadin nsallallahu ariyisilamu uwo ni intumwa y'imana yari yarigishijwe itazibagirwa aaauga subana ngo aravuga ngo sanuriuka falatansa tuzakwigisha rani kandi ntao uzayibagirwa ariko hamwe n'ibyo ngibyo nyagasani allah wa wataala yoherezaga ibrili muri kwa ramaani u a kuyimusubirishamo nk'ikimenyetso cy'uko rani igomba gusubirwamo kenshi kandi gahozwaho no ngo umuntu abe mu bantu barani nuko agomba kuyisubiamo akayihozaho agakomeza kuyigisha nokuyibutsa kandi buri umuntu ayisomanye umutima w'ubushake ni buriko ko yungukamo ubundi bumenyi yaba ari ugukosora amakosa atatekerezaga ko yari arimo cyangwa se no kunguka ibindi bisobanuro mu bisobanuro bya korani yo hari ubumenyi afite bw'ibanze cyangwa se no gukomeza kuryoherwa no kuzamurwa mu ntera kuri korani kwisoma ni imigisha no kwisubiramo n'indi migisha nayo mpamvu إنهم يمانا صلى الله عليه وسلم مري حديث زاب مسل الأشعري مري حديث زاب خالنا مسلم إنهم يمانا صلى الله عليه وسلم إرفقا قتي تعهد القرآن مهزه قصم القرآن ميسور مكتاني والذي نفس محمد بيده أتندهي وعند فت روه محمد مكوكو الله سبحانه وتعالى أكفقا له لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها إي قرآني irahunga cyane kandi iracika cyane kurusha kurusha yangamiya iba yazirikishijwe akaziriko koroheje uburyo ishobora kugucikamo ku ruhande iyo igucika yihuse kandi igenda vuba vuba ni nayo mpamvu ni umwemanasogwaho w'alihusirama yashishikarizaga abayisilamu kuyisoma no kuyisubiramo kandi ntabwo igikene ari uko yose mu mutwe ahubwo igikene ni uko kubera ko abamenyi bagaragaza ko kuyifata mu mutwe si itegeko ariko kuyikorera muri ajana n'itegeko no kutayifata mu mutwe nta cyaha kirimo gihanirwa na Allah subhanahu allasobanuhotara ariko kuba wayifata warangiza ukayibagirwa ibingibi ni icyaha ni naho nyagasani Allah uva wa hotara avuga ngo wa ka rura suru ya robine na kabu mitakaduhaza korana mahjora ati intumwa izavuga ku munsi imeruka cyangwa se itabazi imana ivuga itiyereimana nyagasani umuryango wanjye wimutse korande no kwimuka korande abamenyi bavuga bigaragaza aho ahangaha ni kuri wa wundi wayifashe nawe ari mu bimutse ku wa wundi wayifashe yarangiza ntayiha umwanya ngo ayisome yarangiza ikamucika uyu nguyu nawe ari mu bimutse Allah subhanahu wa taala ko yatworohereza mu kuyisubiramo kandi akatworohereza kuyiga no kuyigisha kandi akadushyira mu bimwihariko be tubishutize babandi basomye ku kandi bakayishyiraho umutima wa allahu a'aramye